Ndarambiwe, Jack, ndarambiwe, ndarambiwe pe. Ako se urambiwe ni Itotezwa ry'urugo rwawe. Ntabwo wakihangana iminsi mike nagiye kugenda. Njye navuze kugira ngo usohoke, we yasohoka. Ihangane, nakomeza bino bintu njye ndahita musohora. Mushiki wawe n'ubunyamaswa agira. Kose kose. Reka nkubwize ukuri, njye ntabwo ndi umukozi, nta kintu na kimwe mbuze. Naje hano Iki? gukora akazi ko mu rugo kugira ngo nige ubuzima abandi bana baba babayemo hano hanze. Wiki? Mushiki wawe yarabinyeretse, amfata nk'umwanda, nk'ikintu kitagira agaciro. Nina, reka nkubwize ukuri, sibyo? Wagenda utagenda, mu minsi tumaranye hano nakubeshye ntitenge mfite ibibazo, ntitenge turi kugirana ibibazo hano mu rugo pe. Bitewe n'uko nabanye nawe, ni ukuri nsigaye nkukunda kandi sinifuza ko wagenda. Njyewe Nina usigaye nkunda? Cyane rwose. Ese ubundi reka nkubaze, reka tubyemere ko nkukunze nkakubera umugore, ni iki cyanyemeza yuko utazangira nk'uriya mugore wawe? Uriya mugore sinjye nigeze mukunda, nigeze mubwira ko namukunze nkuko ngukunda. Nina, njyewe nakubeshye, sibyo? Nifuza Mugarukire aho ngaho, nanjye nahageze, naje noneho mwongere mumvuge mwa bici. Ako se noneho Wari uzi ko waza ntacyo urugo mwiri rwanjye cyangwa wanjye gerawe akuntu wigize nabi. Umva noneho, umva rero nkubwize ukuri, ikintu ugomba kumenya ugashyira muri uwo mutwe wawe: wajyaga unyifatira ukamfata uko ushaka, ukamfata uko ubonye, ariko ndagira ngo nkubwire ngo sindi buve hano. Kandi ikindi, nahamagaye mama wawe, agiye kunsanga hano. Wahamagaye ngo mama wa? Mama wawe, mabukwe wanjye. Mana ya, waba uzi umuntu wahamagaye wakigoryi? Akuze ukuntu nubanza Umva nkubwire, kubera ko udashaka ko ibibazo byanjye nawe bikemuka, nahamagaye mama wawe kuko nzi ko ari we ugushoboye. Hanyuma reka ze umubwire ukuntu wansohoye mu rugo rwanjye. Ako urarwaye, ufite ibishoro bwo mu mutwe cyangwa? Inde? Akuze ukuntu noneho ako Nina, ndebera nk'uyu mugore kwe. Uri kunsaba urukundo utarakemura n'ikibazo cy'umugore wawe. Uretse gatoya, uvuze gutya, njyewe navuye mu rugo rwanjye muhita mutangira gukundana, eh? Muhita mutangira gukundana. Umva nkubwire, reba hano. Ninde urimo urafata? Wibagiwe yuko njye nawe twagiye mu mategeko? Ninde urimo urafata? Umva noneho nkubwire ikindi kintu utari uzi. Harya ngo ntabwo unkunda? Mubwire ibanga ryawe ngewe mbitse imyaka nakurwaniriye bashaka kurivuga. Iryo ni irihe? Mwibutse ko hari umwana Nina, komeza, ndaje tuvugane. Mwana wanjye Brian, uyu ni umunsi wa 7 witabye Imana. Gusa nkanjye nka mama wawe birankomereye. Ariko ndi hano ngo ngusezeranye. Umuntu wese wagize uruhare mu rupfu rwawe, ndagusezeranya ko azabiryozwa. Umwana wanjye kuko yaragiye. Nina, ndagusezeranya ko nanjye mari nk'inshuti yawe kugira ngo bariya bantu bose babigizemo uruhare babiryozwe. None koko kuki wabyemeye koko? Brian, Nakifuje ko wakabaye uriho, ababyeyi banjye bakakubona. Bitewe n'ukuntu namaze amezi 9 yose nkutwite, batemera ko ntwite. None waragiye koko. Brian, abagukoreye ibi bose bagomba kubiryozwa. Ariko se uzi ko ugiye gusara, usigaye aho ushaka kunkangisha ikintu nka kiriya gikomeye. Reka nkubwire. Hari ubwo Uretse gato, niba utanabizi, ninapfa ngewe bwawe nzakwicira. So uzanye kino kibazo, so ukizanye, ndarahira ku magufwa ya data, ninamusangayo uzamusangayo. Ngaho rero. Sinjye wabikubwiye. Dore ngiyi ivarisi. Niba aricyo kintu kikuzanye kugira ngo kinkangishe. Hari ubwo nkunda nakubwira. Cyangwa wasobanuzeho ukuntu wowe wigize nabi. Umva nkubwire ikintu ugomba kumenya: ninasubira mu rugo rwanjye uyu munsi, amabanga yawe yose nzajyana kuri polisi kandi uzafunga ubuziraherezo. Cyangwa se usubire mu rugo rwawe wanjye, leta rwawe ngo karagenda. Kare kose se erega wo kunkura mu rugo rwanjye bizakugora. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Sando, bigenze gute se? Umva, reka nkubwire, nanjye nabonye nta bundi buryo nagaruka mu rugo, ndangije mpita mukangisha cya kintu ubonye bidakoze se. Ubundi ni we wanjye. Umva, ubu ni bwo umupangu wacu Umva, none. ugiye kugenda neza. Umva, ahubwo subira mu rugo, turaza kuvugana. None se wowe? Subira mu rugo, ibyanjye uraza kubimenya bite. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get Nina, wamfashije ugakora ibyo twumvikanye hakiri kare? Ndi kugenda ndambirwa. Jimmy, Kandi reka ihangane. uretse gato, nimara kurambirwa, nimara kurambirwa, nimara kurambirwa. Jimmy, tuza basi unyumve, ihangane, sibyo? Man, umwana. Ihangane, umupangu wacu uri kugenda neza, sinzi waje nkakubwira. Ntabwo ngaruka muri runo. Nubwo Genda humura. Wambabariye. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby, you'll get sick of being the monster. Out of my head, under my bed, think you're something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me? Munsi n'uyu n'umwe njya nicara ngo numve mfite umutuzo muri njyewe, mu gihe nzi neza yuko umwana wacu akiri hariya, abamwishe bicaye hariya bari guseka, bakora icyo bashatse icyo ari cyo cyose. Buri gitonyanga cy'amarira twarize, Dr Jack na mushiki we na mama we bazabyishyura. Baby, please, bazikomeye. Mba ndi kwibaza impamvu ibi byose umuntu aba ari gucamo Imana ibyemera. Ariko Ariko baby, icya mbere ni uko twese turiho kandi turi amahoro. Tuzakora buri kimwe cyose umwana wacu akomeza aruhukire mu mahoro. Ariko nta na rimwe nibishake bizansabe ko roho yanjye nyigurisha kwa Satani. No Jimmy, ibyo bintu ariko ntabwo ari byo. Mba numva utari kubyumva. Ndabyumva, umva nkubwire basi. Mana! Wanyumvishe? Ndekura, sibyo? Banza umenye agaciro. Jimmy, basi nta kibazo, reka tuganire, sibyo? Reka kwivumbura kandi mbabarira utubi. Ariko buri kimwe uri kumbwira ni iki nyerekana? Jimmy, reka kurakara, sibyo? Erega ni umwana wawe rero, nanjye ni umwana wanjye, sibyo? Nanjye birambabaje. Ni byinshi nihangane, harimo n'umuryango wawe. So right now, okay. Uba ushaka kunyibutsa umuryango wanjye? Tekereza ko ngiye ibyo bakoze binshimishije? Namaze gutegura buri kimwe cyose. Ku wa gatandatu nibwo tuzahura n'abantu bose tuzafatanya mu mupangu wacu wo kwihorera. Reka mve hano. Uzambabarire, ntuzabure. Reka mve hano, ariko ibindi Jimmy, byose uranyumvishije? I love you. Love you. Ese Jani, iriya ngira ngo ni Jimmy ko itaje hano? Yari yabaye gahunda twari dufite koko. Ikindi cyo gihe ngo uhumuke, urekane n'iriya ngira ngo ni Jimmy idashobora guha agaciro urupfu rw'umwana wayo. Oya Sando, aho ngaho uribeshye cyane. Ndabizi neza ko Jimmy adukunda ngiye n'umwana we. Ahubwo ibi byose ubona ni ukubera famille yanjye, ntiyifuza ko agera n'aho umwana wanjye twamushyinguye. Umva Jani, ntabwo ngiye nshaka ko guca intege pe. Gusa nutarekana n'uriya muhungu ngo ni Jimmy, ngiye mba mbona azaguteranya n'umuryango wawe, bikarangira nawe ubwawe baguciye. Namaze igihe kinini nkora ibyo ababyeyi banjye bifuza, ariko ubu ngubu igihe kirageze ngo nite ku mwana wanjye n'umugabo wanjye. Ariko umwana wawe yarapfuye. N'undi munsi ntuzongere kuvuga umwana wanjye gutyo mu gihe duhagararanye. Hanyuma rero umupangu wawe wo kwihorera umeze gute? Guhera uyu munsi sinifuza ko hari umuntu wongera kumpamagara Janine. Turi kumvikana? Hanyuma urashaka ko tuzajya tuguhamagara gute se? Guhera uyu munsi mugiye kuzajya mumpamagara Nina. None se ibyo bihurira he n'umupangu wacu wo kwihorera? Ndifuza kuba umugore wa Jack. Jack, warasaze? Ibyo wibitindaho. Umva Nina, nawe utangiye kunshaka rwose. Urifuza ko mba umugore w'umuntu wakwiciye umwana? Ibaze nk'imiryango yacu nibimenye, ibyo bintu twabyitwaramo gute? Ubundi se urumva ibyo bintu bishoboka? Birashoboka cyane, kuko ndabizi neza ko uriya mugabo akunda abagore. Ikindi kandi, ningera muri ruriya rugo ntuzigere werekana ko njye nawe tuziranye. Wanyanga, wankora iki, ntabwo nzi uko uzabigenza, ariko sinshaka ko hari n'umuntu n'uyu n'umwe uzamenya ko njye nawe tuziranye. Ariko se reka nkubaze akabazo k'amatsiko. Jack, reka. Mbyemere nyine yuko ugiye kumwihorera, ubundi uba wumva uzamukorera iki? Urashaka kumenya icyo nzakorera Jack? Ndashaka gufata intoryi ziwe uko ari ebyiri ziri hagati y'amaguru ye, nkazijombamo umushito, ubundi nkazitereka hasi, nkajya nkandagiraho gutya. Jesus! Uri kumva? Ubundi nkafata icyuma nkagicisha hano, kigahinguranya mu bwonko. Mana yanjye, mbega ubugome! Ibyo bintu wabikorera umuntu muzima? Uzi ko nawe umaze kuba inyamaswa? Usibye no kuba nzakorera ibyo bintu Jack, nawe ubwawe niwifata muri iyi deal tugiranye ukangambanira, nzakurangiza. Kandi ikindi ngomba kukubwira, Janine uri tangaha ubu ngubu ngenda kwitwa Nina, ubyibagirwe nk'uko wibagiwe amashereka ya mama wawe. Okay, nako Nina, ngiye gukora ibi byose kubera umwana wawe Brian mbereye aunty, ariko ntuzibagirwe ko uri umuntu, utazisanga wataye ubumuntu, wahindutse inyamaswa. Amahirwe masa. Mwana wanjye, guhera uyu munsi ngiye kubaho nabi kubera wowe. Buri buribwe bwose nzacamo nzabwihanganira, ariko nkorere urupfu rwawe, ku buryo nzagaruka hano ndi kumwe na papa wawe, tukubwira ko byarangiye. Sasa rero, ibyo by'urukundo rwa nta nubwo binandeba, nta nubwo mbyitayeho. Ngiye kujya ku ivuriro, nindaheza njye kureba Nina. Naramuka agarutse hano ukongera ari amatiku yawe, nitaye ngo uri mushiki wanjye, ndahita musora direct. Eee, ako uvuze ivuriro ndibuka. Uribuka akana? Ndavuze ngo n'undi munsi urimo uranyumva, ntuzongere kuvuga ikibazo cy'uriya mwana ukiri hano muri iyi nzu. Urimo uranyumva? Nizere ko unyumvishe kandi. Ese ikibazo cy'umwana ni ikihe, ko mvuze umwana? Na kabi? Ako se ndasubiramo kangahe uno? Niba ushaka ko nguma ndi muzima nka musaza wawe, ndavuze ngo kino kibazo kirangirire hano, ntuzagire n'umuntu n'umwe ukiganiriza, cyangwa se niba ushaka kumbona uzakivuge. Oh, bivuze ngo wishe umwana w'abandi. Ako se. Mana yanjye, umeze neza? Ako se ubu wagiye ugenda basi neza? Nk'ubu ngubu iyo bakugonga byari kugenda gute? Cyakora Mana, urakoze kuba nta kibaye. Mana, ni ahantu namwe ukomeretse? Naho urakoze, nta kintu mbaye, ndi muzima. Urabona iriya moto ntabwo Basi imozeho. Umeze neza? Meze neza, meze Imana neza. Ahubwo ishimwe. urakoze. Siko umumotari agenda Wagiye nk'umusazi. ugenda utareba muri telefone koko. Umuntu wari Ntabwo ubizi ko buri mu muhanda? Cyakoze cyo urakoze kuntabara pe. Nitaye ko iriya moto yari igiye kungonga, ndishimye kuba unabaye. Ntabwo wakumva uburyo merewe mu mutima wanjye. Erega wowe nta kintu uzaba. Niba ngombwa ko upfa, njye uzakwicira. Ah, ndari ubwo se utekereje iki? Ni joke ariko. Ndi kugutera joke kugira ngo utuze mu mutima. Ahubwo turetse n'ibi by'impanuka, hari ikintu niriwe ntekereza. Ni iki se? Uri kumva, aho kugira ngo ujye wiri gushwana na mushiki wanjye, waretse nkakwihera akazi ku ivuriro, cyangwa nawe ukajya wakira n'abantu baje kwivuza, ko byatuma ubona n'amahoro mu mutima wawe. Ego ko Mana. Hey, ubwo si ivuriro koko? Nta kintu na kimwe kijyanye n'ivuriro nzi pe. Oya, biriya ntabwo biba bigoye. Cyakoze kera nahoze nifuza nko gukora akazi k'ubuganga, nkajya mbyaza nk'abantu. Sha, njye iyo ngeze ku bintu byo kubyaza, nkumva n'umuntu ubivuga, sha, umutima wanjye ntabwo byishimira pe. Nicyo kintu cya mbere nanga muri iyi si. Kubera iki se kandi uri dogiteri? Ni dogiteri, ariko ntabwo, sha, biriya byo kubyaza ndabyanga mu buzima. Oh. Ariko impamvu byanga irumvikana, nagiye numva ngo abana benshi babipfiramo. Wambabare tugabanira ikiganiro, ko icyo kiganiro tukakireka tukivugira ibindi. We mbwira ko unyemereye ko uzaza, ibindi tubyihorere, sibyo? Cyakoze nakubeshye, nanjye kera nahoze numva inzozi zanjye ari ukuba umuganga. Noneho ikintu kirenze, ndi kumwe na dogiteri. Oya, ntugire ikibazo, ibyo byo ndabigufashamo Noneho rwose. ndumva inzozi zanjye zigiye kuba impamo. Oya, ibyo ngibyo rwose numvise nawe ko nzagushimisha kugeza ku ndunduro.